zanjye ndakwizeye rwose. Yesu ashimwe kandi ashyirwe hejuru. Nakomeje gusoma amagambo Yesu yavuze cyane cyane muri Yohana ibice 10 umurongo 23 niho ngeze. Haravuze ngo ariko ntimwizera kuko mutarabo mu ntama zanjye. Tekereza nawe, ni ukuvuga ngo iyo umuntu atizera aba agaragaje katari intama iragirwa na Kristo. Iyo usomye 25 avuga ngo Yesu arabasubiza ati narababwiye ariko ntimwizera kuko n'imirimo kandi n'imirimo nkora mu izina rya Data nayo nayo irampamya, ariko ntimwizera kuko mutari abo mu ntama zanjye. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi ntawe uzazimvuvunura mu kuboko kwanjye. Iki gishatse kuvuga iki? Bivuze yababwiye ngo impamvu mutizera no kumutari mu ntama zanjye, kuko twabibonye twasanze mu biranga intama harimo kwizera umwungeri. Iyo wanze kwizera Imana ntuba ukiri intama, uba uri irindi tungo. Niyo mpamvu ntabwo ihene umwungeri yajya imbere y'ihene ngo zimukurikire. Kuki ihene zidakurikira umwungeri? Ntabwo zigirira icyizere umwungeri ko zisa nk'izitaragirwa ziriragira. Ihene ziriragira, zirona, zirangiza, ariko intama zo ziravuga ziti umwungeri wanjye anjyana hafi y'amazi adasumba, ati ntiyanjyana mu bintu atamaje kureba ko byanyica. Niko nko kuvuga ngo umwungeri wanjye azi intege nke zanjye, azi ubwo banjye ifite. Wari uzi ko Imana burya imenya umuntu ikamenya n'ibimunanira? Dawidi ubwo nibyo yavuze mu 23 muri Zaburi, yaravuze ngo Uwiteka niyo mwungeri wanjye sinzakena. Yarashatse kuvuga ngo niba Uwiteka ari wundagira azamenya ibinkwiye, azamenya ibinanira, azamenya ibintera ubwoba, azamenya ibyo ntabasha kunesha. Niyo mpamvu ngiye guhitamo kumukurikira, akuko azandyamisha ahantu abona naryama nkabona umutekano, azanjyana ahantu abona nabonera amahoro, ninanyura ahantu mbona hari urupfu, kuko inshyimbo ye n'inkoni ye abifite. Ntazatuma njya kure ye, kandi mu nkoni afite azarwana n'ibirwanya. Wanga biyamahoro kukundira Yesu, nagufite nawe nagera uri igihome kinkingira ndakwizeye rwose. Iyo wizeye Imana gutyo rero ukayifata nk'aho uragiwe n'umugabo w'imbaraga, uragenda ugatuza. Simvuze kudakora imirimo, ariko umutima wawe ntabwo uhungabana, ntawe ukubita hirya no hino. Wowe wizeye Imana ukavuga uti Imana niyo mwungeri wanjye, ntabwo nzakena. Uyu mwanya rero Yesu aratubwiye ngo ni impamvu ngo batamwizeye ngo nuko batarabo mu ntama ze. Ni ukuri, uko ni ukuri. Iyo utari intama ya Kristo nta mpamvu. Niyo mpamvu rero Yesu yavuze ngo intama zanjye ndazizi, nazo ziranzi, zizi ijwi ryanjye, kandi iyo nzigiye imbere zirankurikira. Aravuga ati kandi nzaziha ubugingo, kandi ntabwo zizarimbuka, nta n'uwazinkura mu maboko. Wari uzi ko iyo uri mu maboko y'Imana udashobora kuba no mu maboko ya Satani icyarimwe ngo uhabe hombi? Ntabwo ushobora kuba hombi icyarimwe, ntiwa mu biganza by'Imana ube no mu bya Satani. Ko Yesu aravuze ngo ziri mu maboko yanjye, ntawazimvana mu maboko, ntawazinkuraho. Reka nkubwire, emera ube intama ya Kristo, ubuzi neza ko nta mbaraga, nta bubasha, nta bushobozi byo kuvana mu kiganza cy'Imana. Imana iguha umugisha w'uwo kwizerwa, we kujarajara, ubunze umutima hino hino. Emerera uragirwe, emera kuragirwa, emera kugirwa inama. Ijambo ry'Imana rikubere, riguhe icyerekezo cy'ubuzima. Urakoze. Ndakwizeye.